Imvura yagwaga ari nyinshi cyane bidasanzwe, irimo urubura, inkuba n'imiyaga myinshi. Umusore witwaga Japhet yabonye ko ikomeje kwiyongera, yegekaho urugi ntiyakatiramo urufunguzo. Saa moya zendaga kugera kandi yari yo masaha ye yo guteka. Mu nzu nta mazi yari afite kandi umugezi wari hanze. Yari ategereje ko igabanuka akajya kuvoma, akabona n'uko yoza ibyombo kuko ntiyari kubyogereza mu nzu. Yiberaga mu cyumba kimwe akodeshaga, akora akazi k'ubwarimu ku kigo yaramaze nk'umwaka umwe gusa. Kugira ngo adasinzira adatetse akaza gukanguka mu gicuku, yabaye areba amashusho y'indirimbo kuri telefoni ye ya smartphone. Yambaye kutera amaramo volume kuko imvura yagwaga ari nyinshi, aryama mu buriri ariyorosa. Mu buryo n'abatari yiteze, yikuyeho ishoka abona umukobwa mu nzu. Yavugije induru akimubona, uwo mukobwa nawe asakuza amuseka ati Japhet, ntabwo ubona ko ari njye? Ni Julia mwana, reka gusakuza. N'igihunga cyinshi turanganze Julia, winjiye mu nzu ute? Iyi mvura wayinyuze? Julia atariko Japhet, uretse kwirengagiza, nta butumwa nkwandikiye? Nawe ati narinze ko turi mu mikino, ari ukwandikirana gusa. Sinatekerezaga ko waza hano muri iyi mvura. Mbere yo kugira ngo Julia hagere, yandikiye Japhet amubaza uko ameze n'ahari. Yamusubije ko ameze neza kandi ko yibereye mu rugo, imvura ikaba yamubujije guteka. Yamubajije niba atahagera ngo amutekere. Japhet wari uzi neza ko imvura ari nyinshi irimo urubura, amusubiza aseka ati waje se? Nawe ati naje ndi hafi kuhagera, nsanga hafunguye, nizere ko ku gipangu hadakinze kandi nawe ntukinge. Yakomeje kubifata nk'imikino amubwira ko hadakinze. Uretse ko byari byo, yabivuze atari byo ku rugi rwo ku irembo. Ntiyari abizi neza ko ku gipangu hakinguye, yari azi ko hashobora kuba hakinze. Kandi nawe mu kwirambika ntiyari yashyizemo urufunguzo ku rugi rw'inzu ye. Julia yakomeje kumwandikira ati ngeze hafi, ndongera gukwandikira ngeze ku muryango. Nako ndahita ninjira kuko sinabona uko nkwandikira. Japhet yamusubizaga atabyitayeho, asubiza yego, yibwira ko ari bimwe byo kuba abantu biganirira ngo bimare irungu. Kubona ari mu nzu byaramutunguye. Julia nawe ati cyakagutunguye n'ukuntu nageze hano utabizi, aho gutungurwa nuko naje gusa. Kuko wari ubizi unasiga ufunguye imiryango yose ngo mbone uko ninjira. Ahubwo ujye wicunga utazashiduka bakwishe. Iyo mba ndi umujura nari kuza ngafata ibyo mfata nkagenda uri maso ngo nizo koteri zawe. Japhet yumvise atsindwa aramubaza tutabeshye uje gukora iki muri iyi mvura? Hano wahageze ute? Iyi mvura ingana itya uyinyuzemo ute? Ko bunije iyo uba waje ku manywa? Yibebeza Julia ati nari nkwikumburiye. Ku manywa ubwo se uri kubyemera? Ahubwo reka nkuremo iyi myenda ireke kujojoba. Japhet atari kubwo urakomeje. Ugiye kuvaniramo imyenda hano mu nzu yanjye mwana? Nta n'icyumba kirimo, uraba wambaye iki se? Nawe ati nambara iki? Ariko ukomeje kwigira ibamba, ntushaka no kumbona? Bakibivugana yamweretse umutaka yaje yitwikiriye ati Japhet, kuki ibintu byose nkubwira ubifata nk'imikino? Nakubwiye ko ngukunda ugira ngo ndakina, ukomeza kumfata uko wiboneye. None nkubwiye ko ngukumbuye nabwo ubifata nk'imikino. Nkubwiye ko nje uti ni ya mikino. Nari maze iminsi ntakubona, nari ngukumbuye. Nta cyambuza kuba ndi kumwe nawe mu gihe cyose waba ubinyemereye. Japhet ati kuza none ariko sinabikwemereye. Uje hano ntabiteganyaga, nari nzi ko ari ukwiganirira. Nawe ati niba ari ukwiganirira, urumva nari kwemera kuza muri iyi mvura ingana itya? Uzi ko inkuba zakubitaga nkajya kugwa hasi? Umutaka ureba uko wabaye, wavunitse kubera imiyaga myinshi. Ariko ntacyo bintwaye kuko nari nje kureba uwo nkunda. Japhet atuje nijoro. Wakabaye ugumye mu rugo, niba ari ugura tukazabona nijoro kuko nta kazi, ejo nta konje hari. Umukobwa ati ndabizi, ariko ku ishuri wanciye amazi mu masaha ya break. None se njye nkomeza ngo uteshe umutwe uri kwigisha? Ntako ntagira ngo mbe ndi kumwe nawe, ariko uzi neza ko uba umpunga. Uyu munsi mbabarira umpaye amasaha yose asigaye ngo buke tube turi kumwe. Nshaka kugutekera tukaganira, mu gitondo tukanyurana iwanjye, nkambara neza tukajya mu kazi. Japhet yaramusetse aramubaza ati ubwo se urakomeje koko? Ibintu uvuga sinzi ibyo ari byo. Ibyo gukunda nabyo nakubwiye ko bitashoboka. Mfite umukobwa nkunda kandi ndi kugerageza ngo ndebe ko nawe yankunda. None ni gute nahindukira ngo mureke? Ese wowe nta basore bagutereta? Kuki utabemera ugakomeza kunyirukaho? Julia ati abasore si wowe, ni wowe nkunda nta wundi nkeneye. Nawe ati wakabimenye se? Uko unyirukaho niko nanjye niruka kuri uwo wundi. Anyemereye nanone aha twabijyamo. Uratekereza wowe naba nkibuka ko uhari? Ni kimwe nuko nanjye ndamutse nkwemereye ko dukundana abo bose wabareka. Kuri njye rero uri nk'abo bose. Sinzi amagambo nabivugamo ariko menya ko mfite umukunzi. Yatangiye kurira atari ko Japhet, ninde wundi uzabona gukunda nkanjye? Nawe ati ahubwo sohoka utahe nk'uko waje muri iyi mvura wongere uyitahemo. Burije taha tuzahurira ku ishuri, ngiye guteka n'ingiye niryamire, wituma rero ntekereza ibindi. Yakomeje kurira mubaza icyo abandi bakobwa bamurusha, hanyuma aramubwira ati niba koko utankunda kandi ukaba uzi neza ko nta rukundo uzigera mbabarira unsezereho muri iri joro. Nyuma yaho sinzongera kugutesha umutwe na rimwe, reka turarane nta kindi nzongera kukubaza. Japhet yongeye kwambara ekuteri yihisha mu ishuka aramubwira ati hano hari agatebe, wicare nurambirwa utahe. Ndongera kwirosora wagiye kare cyane kuko nta magambo menshi mfite yo kuvugana nawe, nabonye udashaka kunyumva.
yarebye uko aryamye nawe yigira inama yo gukora ibyatuma amuhagurukiriza amarangamutima. Yigiye hirya akuramo igikote kinini yari yambaye, akuramo n'ikanzu abimanika ku ruhande rw'imyenda ya Japhet, hasigarana utwenda tw'imbere gusa. Kubera ko Japhet yari aryamye yegereye igikuta, Julia nawe yahise amuryama iruhande amukuraho ishoka. Japhet akimubona none yagira ngo ari kubona ibidahari, yasaga nkaho yambaye ubusa. Yamurebye mu maso aramubaza turi muzima cyangwa ufite ukuntu warwaye mu mutwe nkaba ntabizi, ni gute utinyuka gukuramo imyenda yose? Julia turabona mwaye he? Ntabwo ubona ko ndi mwiza? Ndeba neza witonze, urabona ntaho muri n'uwo mukobwa wagutwaye umutima ngo ni Jane. Yagize umujinya amusunikira hirya, ariko Julia nawe amwizirika haramukomeza. Japhet yashakaga kumusunika, Julia nawe akarushaho kumwegera amusunikira ku gikuta. Bakomeje kugundagurana, Julia ari kugerageza ngo amuryame hejuru, Japhet nawe yibwiriza icyo gukora ariko akomeza kumubera ibamba. Ku bw'amahirwe yaramwishikuje yerekeza ku rugi ngo yisohokera amusige mu nzu ye. Akigera ku muryango yasanze hafunze, Julia yakatiyemo urufunguzo yarubitse ahantu atazi. Yamusabye gufungura aza yitonze amufata mu mbavu, Japhet amusunika n'umujinya mwinshi, Julia ajya kugwa hasi. Yabonye bitari buze koroha, yandikira umusore w'inshuti ye bakoranaga mu kazi k'ubwarimu witwaga Tumayine. Uwo musore yarateye ahantu yagenda nko mu minota 10 kugira ngo amugereho. Yamusabye gutebuka ntiyamubwira n'icyo abaye. Julia yanze gucika intege aza amusatira, Japhet nawe akomeza kwitegura kumurwanya. Mu nzu hari ahantu amazi yari yajojobye. Yakomeje kurwana nawe bahagaze, Julia amusunika ashaka kumujyana kuri matera. Yanyereye muri ya mazi, abanza umutwe ku gikuta ariko bidakabije agwa hasi. Yarababaye cyane, imbaraga zirashira, yihagarara hareguka ajya ku buriri aryama areba hejuru. Yumvaga mu mutwe hajemo imisonga, hasa ntari kuberamo ibitaramo. Julia yagizemo ubwoba ariko anishimamo. Yabanje gukeka ko Japhet apfuye kuko yarakubise umutwe ku gikuta cyo haraguru, agahita agwa hasi abanje amaboko ariko bikanga akahagera. Yabonye ko ahagurutse akajya kuryama, yicinye icyara avuga ko none atongera kumurwanya. Kubera ko yararyamye yiseguye amaboko areba hejuru yatuje, imbaraga zashize, Julia yahise amuryama hejuru amureba mu maso. Yatangiye kumusoma ku munwa amukorakora ahantu hose, Japhet ntiyongera kumurwanya. Uretse kwihagararaho yumvaga uburibwe budasanzwe, umutwe wamenetse. Muri ako kanya yatangiye kwishinja amakosa, nubwo yagize akigarukira agasanga nta kundi yari kubigenza. Muri ako gace ku kigo bigishagaho, Japhet yari ahamaze umwaka urenga habonye akazi. Yari umwarimu wigisha mu mashuri yisumbuye, ari umuhanga cyane. Nk'umuntu wari ukishakisha akodesheje inzu ntoya yishyuraga make kugira ngo abone yo gusagura. Hashize amezi 3, umwarimu umwe yararwaye araremba, biba ngombwa ko hagira umusimbura. Nibwo bazanye Julia aje nk'umusimbura. Akihagera yabonye Japhet aramukunda. Uwo munsi ubwo yamwibwiriye ko yamubonye akamukunda, ko yifuza ko baba inshuti, iby'urukundo nawe byazamuzamo bagakomezanya. Yarabyemeye yumva ko ari urwenya kandi ntiyari kwanga ko baba inshuti. Iyo babaga bavuye ku ishuri, Julia yamusabaga ko basohokana, Japhet yaba afite umwanya akabyemera. Ku ishuri mu masaha y'akaruhuko yahitaga amusanga muri sale y'abarimu bakaba baganira, Japhet nabyo akabifata nk'ibisanzwe. Hashize ukwezi amusaba kumwereka haba. Yaramwemerera aramusura, barateka barasangira ataha yishimye. Guhera uwo munsi basozaga kuvugana kuri telefoni, akamubwira ko amukunda, Japhet akamushimira gusa. Yatangiye kubona ko Julia ashobora kuba amukunda cyane, amuhamagara ashaka ko baganira biri seriye. Yamubajije niba amukunda koko, Julia arabyemeza amubwira ko nta wundi musore yigeze abona agahita amukunda ako kanya uretse we gusa. Noneho Japhet yamubwiye icyo yashakaga kumubwira, ati nanjye nkigera hano hari umukobwa nakunze. Uriya mwarimukazi witwa Jane, mukunda n'umutima wanjye wose. Nta kintu kinshimisha nko kuba ndi kuvugana nawe kuri telefoni cyangwa yanyemereye ko dusohokana. Kubera ukuntu mutinya, nabuze aho mpera ngo mubwize ukuri, mubwire ko mukunda. Ariko haracyari igihe nifuza ko abanza kunyiyumvamo. None rero niba ukomeje ukaba unkunda, umbabarire unyikuremo kuko nanjye mfite uwo nkunda. Julia yaramubwiye ati ndabizi uko bimera. Niba umukunda nakwishimira ko nawe gukunda. Ariko nibyanga ndahari, nakabaye impari nk'amahirwe yawe ya kabiri. Kandi uko wiyumva kuri we, nanjye niko niyumva kuri wowe. Iyo aba byashobokaga ukareba urwo ngukunda, ndabizi wazageraho nawe ukankunda, Jane ukamureka. Japhet yakomeje kumwumvisha ko bidashoboka, ko ahubwo bakomeza bakibera inshuti ziraho, bagafashanya mu bikenewe aho kugira ngo bahinduke abanzi ngo nuko urukundo rudashobotse. Julia w'iby'ubucuti si byo yifuzaga. Yarazi ko azakora uko ashoboye bikarangira bakundanye, ariko Japhet we ntiyarabyitayeho. Jane niwe yifuzaga wenyine, ntiyabonaga umwanya wo gutekereza ku bandi bakobwa. Kandi Jane yamuhaga umwanya, ariko kubera ukuntu yasaga n'akomoka mu muryango ukomeye, ari umukobwa abasore bamaranira, Japhet agatinya kumubwira ko amukunda kuko yirebagaho agasanga ntacyo yamumarira. Hari igihe baganiraga, Jane amubwira umusore yifuza. Yavuze ko azashakana n'umusore badakora akazi kamwe, umusore umurenzeho mu bintu byose, haba mu mafaranga no mu mashuri, mu burebure no mu myaka. Kandi uwo musore akaba ari uwo mu mujyi, aho afite inzu ye bwite adakodesha. Ndetse bakaba bagomba gukora ubukwe bw'agatangaza mu gihe kitarenze umwaka umwe gusa bakundana. Ibyo byamuciye intege, ahora ahera amubwira ko amukunda.
we na Jane banganyaga amashuri, bangana mu myaka, bajya kureshya, bigisha ku kigo kimwe, kandi Japhet ari wo mu cyaro atabona ubushobozi bwo kugura ikibanza mu mujyi cyangwa bwo gukora ubukwe mu mwaka umwe. Nawe yari kubona ubushobozi akagura icyo kibanza kandi akanacyubaka. Ubukwe bw'agatangaza Jane yifuzaga mu mwaka umwe ntiyari kubushobora, ariko aho kumwikuramo kandi yaramubwiraga ko nta mukunzi afite, yakomeje kwishyiramo ko ari ubwo yazamubera umwana mwiza akazamukunda nyuma agahindura ibyo yatekerezaga. Aho Julia yahagiriye agatangira kumwibambazaho, byatumye Jane atangira kujya amuserereza amubwira ko afite umukunzi mwiza. Ibyo byaramubabaje kuko yifuzaga kumwereka ko nta wundi mukobwa yakunda utari we, nubwo atari yakabimubwiye. Yatangiye kwima umwanya Julia ngo ataba ari kumwe nawe. Jane yabibona akaba yakeka ko bakundana, bigatuma urukundo yamwifuzagaho rudashoboka burundu. Julia nawe gucika intege yahinduye amayeri. Yaramubwiye ati niba uterwa ipfunwe no kuba uri kumwe nanjye ku ishuri, reka noneho njye ngusura buri cyumweru Jane adahari, cyangwa wowe unsure. Yarabyanze, ariko biba ibibazo kuko abarimu bapangiye timetable yuko bazajya bigisha, bigahura nuko Japhet azajya asohoka mu ishuri Julia akinjiramo. Yabaga asoje kwigisha nk'abo mu wa mbere isaha irangiye, Julia akaba araje. Yagera mu wa kabiri yasohoka undi nawe akinjira. Ibyo byatumye barushaho guhora kenshi. Yashaka guhita agenda, Julia akamutinzaho nk'iminota 10 amuganiriza. Yashaka kugenda akamukurura ukuboko, Japhet akanga kumusebereza imbere y'abana bigishaga. Byagumye bityo, Japhet akomeza kumwereka ko atamukeneye, adashaka kuvugana nawe. Yakomeje kwiruka inyuma ya Jane. Muri ya masaha Julia yifuzaga kuba bari kumwe, akaba ari kumwe na Jane. Ariko wa kane mu gitondo hari bubo munsi mukuru, babamenyesheje ko ari konje. Iyo minsi yari kwiyongeraho iminsi 2 yo mu mpera z'icyumweru. Ku wa gatandatu nimugoroba babonye irindi tangazo ry'uko kuwa mbere ari konje. Byari bivuze ko kuva ku wa gatanu kugera ku wa mbere Julia atari kubona Japhet. Yamuhamagaye ku cyumweru amusaba ko batemberana, ariko Japhet arabyanga. Kuri uwo wa mbere nubwo imvura yagwaga mu masaha ya nimugoroba ari nyinshi, we ntiyabifashe nk'ikibazo, ahubwo yabonye ko ari cyo gihe cyiza. Yambaye ikote, afata umutaka, afunga inzu yakodeshaga, agenda mu mvura yerekeza kwa Japhet agambiriye kuharara. Muri uwo mwanya Japhet wari ukiryamye umutwe wazengereye, Julia nawe akomeje kumwubama hejuru amusoma ku minwa, yagize atangira guhinduka nawe santima ziraza. Akibyita imikino, Julia atangiye gukurura ipantaro ngo ayikuremo asigare yambaye ubusa, ariko byaranze kuko ntiyazirikishaga umukandara, ahubwo mu ipantaro harimo agashumi. Julia arwana nako ngo agafungure biranga. Japhet yageze aho yumva kwihangana bigiye kumugora, agiye guhebera urwaje, birushaho kuba bibi kuko Julia yakuyemo n'utwenda tw'imbere twari dusigaye akatunaga hirya. Yamuryamye hejuru noneho, Japhet agerageza kumusunika, ariko umukobwa amurusha imbaraga. Yaramubwiye ati ndabizi kuri kwihagararaho, reka tubikore ndahita ntaha. Guhera uyu munsi ndataha nyuzwe, sinzongera kukwiruka inyuma na rimwe. Nimushaka wowe na Jane muhite mukora ubukwe. Japhet yarageze atagishoboye guhakana, ariko yatekereje ko niyemera ntibibemo ubwirinzi ashobora kumutera inda. Yamusabye ko abaretse akagenda mu mvura, mu minota mike akaba agarutse, bakabikora bazi neza ko nta zindi ngaruka ziri buvemo, zaba indwara cyangwa itateganyijwe. Julia yanze kubyemera, amubwira ko ibizaba byose azabyirengera kandi ko iminsi yazi kwibara neza. Yamwumvishije ko ari muzima kandi ko atasama, bityo ko adakwiriye guhangayika. Japhet yabanje kwikuramo umupira, Julia nawe arushaho kumukorakora. Yari yishimiye umutima azi neza ko agatega muteza akaguyemo. Agiye gukuramo n'ipantaro, bumvise umuntu ari gukomanga ku rugi. Akavura kari katangiye kugabanuka, umuntu ashobora kukagendamo. Bose bagize ngo ni umuntu wabo mu gipangu ushaka Japhet, baramwirengagiza banga kumukingurira. Mu buryo butunguranye bumvise ari gukingura. Julia yagize ubwoba kuko nta mwenda yari yambaye, yihuse yambara ikanzu. Yibajije ibibaye kandi yarabizi neza ko muri serire yakaraze urufunguzo kabiri kose. Ariko ntiyarazi ko ngo ufunguye Japhet yafashe urufunguzo rumwe akarumuha. Kubera ko bari inshuti zikomeye, Japhet na Tumaine bari barahanye upfunguzo kugira ngo nagira umuti izindi, rwa rundi rusigare mugenzi wabo yamufasha. Niyo mpamvu yaje akinjira nkaho yinjiriwe kuko yarasanga mu rufunguzo rwaho. Tumaine yaje ahamagara ati Japhet mwana, umbabarire nanze kuyizamo kuko nta n'umutaka nari mfite. Basi yumbwira ikiwaye cyaba kiri serengatira umutaka mu gipangu. Akinjira yahuje amaso na Julia agira isoni, arebye Japhet abona yakuyemo hejuru. Yashatse gusubira inyuma, Japhet ati wigenda mwana. Undi ati mbwira kuri kumwe n'umushyitsi ntungore, kuki utumye mbinjirana? Nibwo Japhet yibutse ko yari yamwandikiye ubutumwa amusaba kuhagera. Julia yahise asohoka, asiga ikote, umutaka n'utwenda tw'imbere. Yagiye mu mutima arakariye cyane Tumaine, nawe wari umwarimu kuri icyo kigo kuko yarapfubije imigambi ye. Icyamurakaje kurushaho ni uko Japhet ari wari wamwandikiye amusaba kuza. Imbaraga zose yarakoresheje zanze kugira umusaruro. N'ubwa mbere yarabonye umusore wihagararaho akamuca amazi bigezaho. Tumaine yarebye Japhet nabi, asa n'umushinja amakosa cyane ko yarebaga utwenda Julia yasize. Bari bariyemeje kutazigera na rimwe bakora ikintu nk'icyo ngo bazane abakobwa muri ghetto. Bombi bakoraga bazigama ngo bazashake hakiri kare aho kugira ngo bajye bahamagara abakobwa. Japhet yamusobanurira akantu ku kandi anamubwira impamvu yamwandikiye ubwo butumwa kuko nyine yabonaga ko bishobora kutoroha. Tumaine yamusabye imbabazi kuko yari yatinze ntahitaza akabifata nk'ibisanzwe.
iyo yemera kunyagirwa wenda yari gusanga bitaragera kure. Baraganiriye nk'inshuti, barateka barasangira, hanyuma agiye kumuherekeza abura urufunguzo rwo gufungisha. Yasubiye mu nzu ararushaka ararubura. Julia yari yarutwaye. Tumayine amugira inama yo kumuhamagara ngo arugarukane cyangwa ngo bajye kuruzana. Japhet yumva bidashoboka. Yaramubwiye ati bumaye urwo naguhaye nzarumusaba ejo nitujya ku ishuri. Uwo mugoroba Julia yari yarakaye cyane. Japhet yari yamuboneye ubusa. Kuri we yarasebye cyane kuko umugambi mubi wari upfuye. Akagozi yari agiye kumutamo kari kanze gufata, ariko akomeje gutekereza ukundi kuntu yamufatisha. Ku munsi wakurikiye bagiye mu kazi, Japhet na Tumayine bigira ngo nta cyabaye bamusuhuza nk'ibisanzwe. Buri wese yari afite ishuri agomba kuba arimo, ariko Japhet agomba kujya asohoka rimwe na rimwe bagakubitana. Uwo munsi mbere ya saa sita yasohotse mu ishuri abura iminota 5, Julia yasanga yagiye. Nyuma ya saa sita yaramwegereye aramubwira ati kuki watwaye imfunguzo zanjye? Nizere ko wazizanye hano. Zimpe nta kindi mvugana nawe. Julia ati numva nkumbuye kugusoma, mbabarira basi tujye inyuma y'ishuri ngusome nk'uko ejo byagenze. Japhet yamutokesheje nk'ari satani, ariko Julia asa n'uwavuniye ibiti mu matwi. Yakomeje kumuhatiriza. Japhet ati ariko ubundi imfunguzo zanjye zirihe? Nawe ati nanjye nzajya nzi wawe nkingure nk'uko Tumayine abigenza. Ikindi nahasize imyenda yanjye, nzaza kwitwara nimbona umwanya, ndabizi ntiwakomera ko mpagaruka. Ninyitwara nzazigusubiza. Uwo mwanya yahise amufata musoma ku itama ku ngufu. Abanyeshuri barabirebaga, noneho babonye inkuru. Mu minota mike ikigo cyose cyari kimaze kumenya ko bakundana kandi ko basobanura aho babonye hose. Abanyeshuri babihererekanyije hagati yabo barabisakuza bigera no kuri Jane. Nawe yabyakiriye vuba kuko Julia yari yarigeze kumubwira ko nta musore akunda nka Japhet. Abarimu bandi nabo batangiye kubimenya. Japhet amenya ko bose babizi nta garuriro. Asubiye muri sale, buri wese yamubazaga ukuntu atinyuka agasomana n'umwarimu mugenzi we imbere y'abanyeshuri bakiri bato akabura uko yisobanura. Julia we bari bazi ko ari umusimbura, isaha ku yindi uwo yasimbuye yakira akagaruka mu kazi. Ntacyo bari kumubaza. Yanzuye ko atagomba kongera kumuvugisha na rimwe, kagiye no kumarira izo mfunguzo akazigumana. Ku mugoroba yatashye yiruka ngo ajye kujugunya imyenda ya Julia muri toilette. Akigerayo yabonye ubutumwa bwe muri telefone. Yaramwandikiye ati Japhet, gusomana nawe nicyo kintu cyiza cyanshimishije kuva nagera muri iyi si. Ni ukuri ku mugoroba nshimishije cyane, nubwo Tumayine hageze ntitwongere. Ibyabaye byanze kumva mu mutwe. Yavuze mu mazina utwenda twe tw'imbere yasize, arenza ati nizere ko ratumbikira ahantu hihishe tutazakuraburiza. Ndagukunda. Inyuma yashyizeho udutima n'utuyemoji tugaragaza gusomana. Japhet yanze kumusubiza, yisubiraho twenda twiyanga kutujugunya. Yihamagariye Jane ngo baganire asanga ahuze. Yarebye mu mpapuro z'abanyeshuri akosoramo nkeya, hanyuma arateka ariryamira. Iminsi 2 yakurikiyeho yashize ari gukererwa ku ishuri. Mu masaha ya break ya saa 4 ntajye muri sale. Saa 6 ntiyajyaga gusangira n'abandi barimu, yasuza kwigisha mu isaha ye azi ko Julia ari ugiye gukurikiraho, akava mu ishuri habura iminota 5. Ariko wa gatanu yumvise akumbuye cyane Jane. Yanze gutaha yiruka aramurinda ngo batahane, nubwo Jane we yaratuye hafi y'ikigo ugereranyije nawe. Jane yaramubajije ati ariko wajya utahana na sheri wawe? Japhet atuwuhe? Nawe atereka kwigira uryo. Ese kugira umukunzi biteye isoni ku buryo utinya kubivuga? Wese kabitubwira. Cyangwa ntuterwa ishema nawe? Iyo agutanze kugera muri sale azabaza ngo sheri warihe? Nta muntu utazi ko mukundana. None kuki uba wijijisha? Japhet yaramwiruriye ati Jane, reka nkubwize ukuri niyo yayo. Iyo ubonye uko nkwitwaraho uba ubona ko ari ubucuti busanzwe ngushakaho, sina ngombwa ngo utsubize. Ni gute nakunda Julia kandi nkora ibishoboka byose ngo ubone ko ngukunda? Jane turankunda se burya? Nawe ati ndagukunda cyane kandi nifuje kenshi kubikubwira ariko mbura aho mpera. Mba mfite ubwoba ntekereza ko Julia nakomeza kunyitwara harya azatuma utanatekereza ko ngukunda cyangwa ngo biha agaciro ukaba wabifata nk'imikino. None birabaye, akoze ibyo nangaga ko biba. Jane yahinduye ikiganiro mujyana mu bindi, atamuha igisubizo cy'uko amukunda cyangwa atamukunda. Ariko na Japhet nta gisubizo yifuzaga kuko uretse kubivuga yarabizi neza ko Jane atamukunda na gato. Nta na kimwe cya 10 yaragezeho cy'umusore yifuzaga kubana nawe. Yabengaga abasore benshi akabwira Japhet ko impamvu ari uko ari abakene cyangwa ko batujuje ibisabwa ku musore akunda. Rimwe na rimwe yarakabyaga akavuga ko bibaye byiza yaba afite imodoka. Ubwiza bwe yumvaga buzamuha umusore w'igitangaza. Japhet yatahanye agahinda, yumva yahamagara Julia ngo amwihanangirize gukomeza kubwira abantu ko ari umukunzi we, gusa yumva byazamura ikiganiro kirekire hagati yabo. Impera z'icyumweru zashize ari gutekereza icyo yakora ngo yikuremo Jane kuko yabonaga ntawe bizamugeza. Icyumweru kindi cyatangiye Julia nawe atamwitayeho cyane, uretse ubutumwa yamwandikiraga amubaza amakuru mu gitondo, saa 6 na nimugoroba, kandi akarenzaho ko amukunda. Nabyo Japhet yabifashe nk'ibisanzwe arabimenyera. Mu mpera z'icyo cyumweru noneho byabaye ngombwa ko amusubiza. Julia yaramwandikiye ati shu meze nabi cyane ngiye gupfa. Japhet ati byagenze bite? Nawe turibuka wa mutsinzi wawe ari nijoro? Japhet ati ndabyibuka, ni wo munsi wanteye umujinya. Undi ati niyo mpamvu nanjye natashye ndakaye. Tumayine yatubujije kongera.
Japhet ati twongera ibiki? Yaramusubije ati nyine be ndi kuribwa mu nda kandi ndakeka ko byatewe n'uriya munsi. Japhet yarumiwe, ibyo baganiraga bimugora kubisobanukirwa. Yaramubajije ati mbwiza ukuri, ufite ikihe kibazo? Julie ati nta kibazo mfite n'ibisanzwe, utabigize bya danje byaba byoroheje, ariko nyine ubikajije byaba ikibazo gikomeye. Nawe ati mbwira neza, niba aricyo nateje ndagikemura uko nshoboye. Julie ati ndatwite sheri. Japhet ati winyita sheri ahubwo umbwira impamvu iguteye kumbwira ko utwite. Umukobwa atari ko uretse kwijijisha, urumva impamvu yindi nakubwira ko ntwite ari iyihe? Ko nta musore nigeze ndyamana nawe wundi, nabikubwira nshaka iki? Atangaye cyane, Japhet yamubajije ukuntu yatwita nta muntu baryamanye, anamubaza niba umusore wayimuteye hari aho bahuriye ku buryo yabimubwira. Nawe yaramubwiye turetse imikino yacu n'ahandi ntekereza ko inda yaba yaravuye. Japhet arakaye cyane atari ko barakuroze se gusa, ko ntigeze nkuramo ipantaro, ko ntigeze na gato ngukoraho, ni gute uvuga ibyo bintu byo ko naguteye inda? Yamusubije na emoji ziseka atari ko ye, ubu se ko umukobwa atwite ariko yihanaguje isume ya musaza we gusa, none twe ntacyo tutakoze. Ndabizi inda ni iyawe, ugize n'ubwira ibyabaye ukavuga ko utayinteye yaguseka. Ndaje mbibwire na Tumayine, kandi wasanga waramubeshye ko nta cyabaye. Japhet ntigeze agira ubwoba na buke, ahubwo yamwandikiye amubwira ko ashaka imfunguzo ze bubi na bwiza. Undi ati ngaho ibaze kuba mfite imfunguzo zawe, imyenda yanjye y'imbere iri iwawe warangiza ugahakana. Nuko nkwizeye ari undi yazayindogeramo. Yasoje amubaza ati imyenda yanjye iracyahari? Japhet ati irahari, kandi nutaza kwitwara vuba nzayitwika cyangwa nyite mu bwiherero. Ikiganiro cyarangiriye aho. Julie yasomye ubutumwa bandikiranye, arabyuka abanza kubyina. Yatekereje ko amaze kumutsinda icy'umutwe. Mbere yo kujya kumureba muri ya mvura yari yamwandikiye ngo nje wawe. Nyuma yaho yamwandikiraga ko akumbuye kumusoma, anamubwira ko yishimiye ibyo bakoze nubwo Tumayine yatumye batongera. Yandikaga ko yatumye batongera kugira ngo yumvikanishe ko hari icyari cyabaye imbere. Noneho yaramwandikiye amubwira ko atwite kandi ko byavuye mu mikino bakinnye. Ibyo nibyo bihamye byari kumufasha kwemeza abantu ko inda yari atwite ari iya Japhet. Abarimu bose rero babwiye ko bakundana, yanamusomeye imbere y'abanyeshuri, imyenda y'imbere iriwe kandi nawe byemera ku buryo yumvaga ntazamucikira. Julia ntiyari yagiye kwibambaza kuri Japhet bimutunguye, yari amaze iminsi abyigaho. Bakimuhamagara ngo naze kuba akora k'ubusimbura, hari umusore wamushakiye inzu yo gukodesha. Uwo musore yamutwaje ibikapu amujyana ku nzu zitandukanye birangira ashimyemo imwe. Aho kumusaba amafaranga y'uko yamufashije nk'abandi bakomisiyoneri bose, umusore yamwisabiye ko ahubwo yajya amuvugisha mu gihe cyose yaba agize ikibazo, afatana nimero ye. Julia yumvise ari umugisha, ati noneho niba uri seriye tujyane kugura ibikoresho byo mu nzu. Umusore yaremeye, bajyana kugura ibikenewe byose. Kuri uwo mugoroba baranasangiye. Julia yaramwizeye abona ko ari umwana mwiza bibera inshuti. Nibyo akigera mu kigo ku munsi wa mbere yahise yikundira Japhet, ariko uwo musore wundi witwaga Ben bari bamaze kumenyerana kuko yatangiye akazi hamaze icyumweru. Mu minsi yakurikiyeho uko yirukaga kuri Japhet niko nawe yirushagaho kwiruka inyuma ya Jane. Umunsi umwe yamutekerejeho cyane bimubuza amahwemo, amuhamagaye yanga kuyifata. Mu rwego rw'ibyo yise kwimara irungu, yahamagaye wa musore Ben amusanga mu rugo. Uwo munsi ntiyatashye. No mu minsi yakurikiyeho yatekerezaga cyane kuri Japhet, yibukaga ko ari Ben waza akamumwibagiza agahita amuhamagara bakararana. Byakomeje bityo bigira ubwo umukobwa buri mihango ahita amenya ko yasamye. Kubwira uwo Ben ko yamuteye inda byari kuba bisekeje. Ntacyo yari kumufasha nawe yari abizi. Niwe wamwihamagariraga, ikindi kandi nta byinshi yari amuziho. Yarihanganye arabimubwira, Ben amubwiza ukuri kuretse no kwemera ko yamuteye inda, atana kwemera ko baziranye. Julie yatekereje kuyivanamo asanga yabahubutse. Ahubwo yabifashe nk'amahirwe ari gutuma afatisha Japhet mu buryo bworoshye, n'umwana yazavuka akabuwe. Yaribwiye ati nta musore wananira namushatse. Uretse nanjye abasore benshi bagira intege nke imbere y'abakobwa. Ninjya kwa Japhet mu mugoroba nkamufatisha tukararana, iyi nda niwe izitirirwa. Mbimenye kare nta n'ukwezi kuruzura, bivuze ko atazigera bimenya. Ntako bisa kubana n'umuntu ukunda w'umusore mwiza nka Japhet. Intego ye yari yuko aryamana nawe, hanyuma yamubwira ko inda atwite ari we yimuteye ntahakane. Yarabizi ko Japhet yubaha Imana, ko atatera umukobwa inda ngo narangiza amwihakane akurikije uko yari amuzi. Yari yizeye ko bizatuma babana byihuse mbere y'uko umwana avuka. Nibwo yacunze imvura iri kugwa akajyayo, ariko bikarangira bitabaye, Tumayine abavundiye. Kubera ko Japhet yari yanze ko baryamana, yakoresha amahirwe yo kumwumvisha ko yamuteye inda kuko yamuryamye hejuru gusa akamwereka ko nabyo ari ubusazi, yigira inama yo kwikuramo. Iyo nda yari imaze ukwezi n'igice. Kubera ubwoba, ipfunwe no kutagira umuntu yizeye yaganiriza ikibazo cye, yafashe icyemezo gikomeye cyo gukuramo iyo nda ku giti cye atabanje kujya kwa muganga. Nk'uko yarasanzwe abibona ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye no mu biganiro by'abantu bamwe na bamwe, Julia yumvise amakuru avuga ko hari ibinini bikoreshwa mu gukuramo inda. Ibyo binini ni nabyo bikoreshwa n'abaganga mu gihe bashaka gufasha umuntu gukuramo inda iyo hari impamvu ifatika. Ni imiti ikoreshwa mu buryo bwemewe n'amategeko kwa muganga mu bihe bidasanzwe, ariko ikoreshejwe nabi cyangwa hatabayeho ubujyanama bw'abaganga ishobora guteza ingaruka zikomeye ku buzima.
Julie yaguze ibyo binini mu buryo butemewe ku bantu babigurisha rwishwa nka forode maze abikoresha nk'uko bari babimubwiye. Nyuma y'amasaha make yatangiye kumva ububabare bwinshi mu nda, atangira no kuva amaraso menshi. Uko amasaha yashiraga, kuva amaraso byarushagaho gukara kugeza ubwo atarakibasha guhaguruka. Yahise ahamagara undi mwarimukazi bajyaga bahuza witwaga Aime amujyana kwa muganga. Agezeyo abaganga bahise bamujyana mu cyumba cy'ibitaro yitabwaho byihutirwa. Bavuze ko yarageze ku rwego rwo kuba yatakaza ubuzima kubera kubura amaraso menshi. Abo baganga b'inzobere bahise babona ko kuva amaraso menshi kwe byatewe no gukoresha imiti itemewe mu gukuramo inda. Nyuma y'uko bamuhagarikiye kuva, yahawe imiti igabanya ububabare ndetse n'iyongera amaraso yari yatakaye. Bamuhaye igitanda cyo kuruhukiraho. Amaze kugarura agatege, umuganga umwe amubaza icyamuteye kumera atyo nubwo abaganga bose bari babivumbuye. Yari afite ubwoba bwinshi atinya ko naramuka avuze ukuri ko yakuyemo inda ku giti cye bari bumujyane mu nkiko. Yahisemo kubeshya abaganga ababwira ko yanyereye mu bwiherero hanyuma inda ikikuramo. Umwe mu baganga yitonze yaricara amuganiriza amubwira amagambo yuje impuhwe ati, dukora umurimo wacu tudacira umuntu urubanza. Icy'ingenzi ni uko wita ku buzima bwawe, ariko niba hari imiti waba warafashe ni iby'ingenzi kubivuga kugira ngo tugufashe neza kuko hari ibyo tugomba kwitondera mu kukuvura. Julie yari yatinye kuvuga ukuri, ikiniga kiramufata ararira. Yemeye ko yakoresheje ibinini byo gukuramo inda ariko ko atarazi ingano nyayo cyangwa igihe cyo kubifata gikwiriye. Yavuze ko yabisomye kuri interinete akabisanga no mu bantu basanzwe babigurisha rwihishwa. Abaganga ntibigeze bamuhana cyangwa ngo bamucire urubanza. Bamubwiye ko gukoresha imiti mu buryo butizewe ari byo byateje ikibazo gikomeye kuri nyababyeyi ye, kandi bamuburira ko niramuka igize ikindi kibazo bashobora kuyikuramo kugira ngo barengere ubuzima bwe. Muri iyo minsi yari arwaye, yazaga saa sita azanye ibyo kurya akahagaruka nimugoroba akaharara. Julia yari yamusabye kutagira uwo abibwira, Neema amubera umwana mwiza yanga kubibwira abandi barimu. Julie ubwo yari yisabye uruhushya avuga ko atameze neza, diregiteri amuha uruhushya rw'iminsi 3 yose. Iyo abandi barimo bamenye ko ari mu bitaro, byarashobokaga ko bamusura bakavumbura ko ari mu cyumba cy'ababyeyi inda zavuyemo. Niyo mpamvu atifuzaga ko babimenya kuko mu kubimenya byari kubamuteza harimo na Japhet na Tumaine. Bidatinze, nyuma y'iminsi 2 gusa yasezerewe mu bitaro. Batashye zikakize, nta muntu uzigera umenya ibyabaye uretse Ame wenyine. Nyamara ibyiringiro byo gukira byahindutse ibindi mu gihe gito. Mu gitondo avuye mu bitaro, yagiye kwigisha, umunsi wose urangira neza. Ku wakurikiyeho yagiye muri dusha zikari ibisanzwe. Mu buryo butunguranye yanyereyeho gato, yirebye asanga yongeye kuva. Yari yongeye kuva amaraso menshi atabasha kuyahagarika. Yari menshi cyane kandi akaribwa mu nda bitavugwa. Icyo gitondo yahamagaye amwinginga amusaba kuza kumureba mbere yo kujya kwigisha. Yaje yihuta, ahageze asanga amaraso ari kuva ari menshi, amusubirana kwa muganga bihuse. Yahise ashyirwa ku bitaro byihutirwa. Abaganga bakoze ibizamini bitandukanye maze basanga nyababyeyi yangiritse cyane, bagerageza gusanasana uko bashoboye. Bamuburiye bwa nyuma bamubwira ko ashobora kuzayikurwamo burundu mu gihe habaye ikindi kibazo cyoroheje. Umuganga umwe amukurikiranaga aramubwiye ati, hari igihe abantu bagwa mu mutego wo kumva ko gukuramo inda ari ibintu byoroshye bagahitamo kubikora mu buryo butizewe, ariko hari igihe umuntu ashobora kwangirika mu buryo atazongera gusama ukundi cyangwa se bikaba byamutwara ubuzima. Isomo nawe waribonye, ariko ukwiriye no kubera abandi urugero. Humura uraza kumera neza, ariko biratwara iminsi itari mike. Mugenzi wawe akwiteho kandi ikibazo cyose uzajya ugira ajya ahita atumenyesha. Iminsi bari bagiye kumaraho yari kuba myinshi. Eme yari yasabye uruhushya kandi ntibyari byemeye ko umwarimu yigendera uko ashaka atasabye uruhushya. Julie yarakomeje kubimubuza amubwira ati, mbabarira ntubwire diregiteri ko turi hano atabibwira abandi barimu. Eme ati, none se ninkomeza gusiba kandi batazi aho ndi biragenda bite? Birarangira diregiteri ubwo anyihamagariye. None ndamubwira ngo iki? Iyo aba wundi ufite undi murwaza wo kuhirirwa ku manywa nkajya ndaza kuharara, ariko biragoye ko nagusiga. Julie yaramwinginze ati, basi hangane ubinkorere nk'inshuti. Eme ati, ariko ninkwishinga bakanyirukana ku kazi nibwo urishima? Ngiye kubwiza ukuri diregiteri n'abandi bakugemurire, dore wanze no kubibwira iwanyu. Yahise amuhamagara anamubwira ibitaro barimo. Julie yaramurakariye aramubaza, tukoze ibiki Eme? Ushaka kaza kunsura agasanga ndi muri iki cyumba? Ibaza abandi barimo bambonye ndi hano bakamenya ibyambayeho. Eme yaramwitegereje aramubwira ati, ntundakarira, ndigendera uhamagara abiwanyu baze kukurwaza. Julie ati, mbabarira byo ntubikore. Sinifuza ko ababyeyi banjye nabo tuvukana bamenye ko nakuyemo inda kandi nta mugabo mfite. Ntubikore rwose. Diregiteri nawe nta mwanya yamaze atabimenyesheje abandi barimu ndetse asaba ababishoboye guhita bamusura. Nyuma y'amasomo, Julie yasinziriye yakangutse abarimu barimo na Jeanne bamusuye bategereje ko akanguka ngo baganire. Mbere y'uko akanguka baganiraga na Eme babwira uko yagiye amuzana kwa muganga. Icyari cyabaye cyo bakimenye vuba kuko Eme yabarangiye icyumba barimo ababwira ko ku muryango handitse icyumba cy'ababyeyi bakuyemo inda. Julie akibakubita amaso yakozwe n'isoni arabasuhuza amubaza uko amerewe, ashaka kubabeshya ko ari imihango yatinze gukama. Batanabimubajije yarababwiye ati, oya nta kibazo gikomeye mfite, ni imihango yatinze gukama, bambwiye ko nkeneye kuruhuka gato.
abo barimukazi batatu bose bararebanye kuko Emery yababwije ukuri kandi no ku muryango byari byanditseho byari bihagije. Basekeye rimwe bati kuki uri kutubeshya we? Basekeye rimwe bati kuri kutubeshya we? Julie ati mbabeshya nte? Umwe muri batanu rwariye twaje tuhabona. Ibyanditse ku muryango twabibonye. Yarababaye ariko arijijisha ntiyabibereka ati nyine murabyumva ikibazo cy'ababyeyi bari kuva kuko inda zavuyemo naho kiba gitaniye nuko imihango yaba yanze gukama. Nibyo rero ntimubitindeho twese ubwo tuba twahindutse ababyeyi. Jeanne nubwo atari yakabwiye Japhet icyo yamutekerezagaho yarakajwe no kuba yaramuhishe ko yateye inda Julia. We yahise atekereza ko nta wundi waba waramuteye inda atari we kuko Julia yakomezaga kubwira abantu bose ko bakundana kandi abanyeshuri nabo barahamije ko babonye basomana. Yandikiye Japhet ati ariko ye ubu umugore wawe ari kugaragurikira hano nawe uriturije koko? Ubu imfura yawe irapfuye niba ari nayo wa mbere uteye inda none wanze no kubimbwira. Warangiza ngo urankunda? Iyo uba nkunda ibi byose wari kubikora? Iyo uba ugira umutima ntiwari gutera umuntu inda ngo nagera mu byago umwirengagize. Emi yabimbwiye ntiwigeze ugera hano na rimwe. Icyakora mwese muri kimwe da nawe yanze kutubwiza ukuri ari kutubeshya ko ari imihango yanze gukama nk'aho tutagira ubwenge. Mbega abantu. Japhet akibona ubwo butumwa yagize ngo barayobye ariko bwari buri mu izina rye. Yahamagaye Jeanne aramubwira ati usome ubwo butumwa ndaje tuvugane mu kanya gato. Julia yumvise akozwe n'isoni. Kubera Emi abarimu bose bari bamenye ibyamubayeho. Yarakariye cyane Japhet wapanga kumuhemukira mu buryo burenze ukwemera. Ibyamubayeho byose niwe yabishinjaga avuga ko yatamwaga atari gutwara inda. Abantu bose yarabarakariye hereye kuri Emi wari umurwaje kuko yaramuteje abantu, arakarira Jeanne watumye Japhet atamukunda, arakarira Ben wamuteye inda, arakarira cyane Japhet ubwe. Kwihorera nicyo kintu yari ari gupanga gukora kiva mu bitaro. Kuri Japhet ho byari byoroshye kuko yari gifite ubutumwa bwose bandikiranye mubwira ko imikino yabo ivuyemo inda, ko imyenda ye y'imbere yayihasize n'ubutumwa bwo gakumbuye kumusoma. Icyari kigoye no kuva mu bitaro gusa. Ese Julia azakora iki ku buryo kukazihorera mu buryo bufatika? Ese ubundi yavuye mu bitaro ko ibyo byose yabitekerezaga kirembye? Jeanne yaba yaramenye ukuri? Wowe nicyo wifuza ko cyaza mu gice cya kabiri? Ntuzacikwe.